Ibihaha bimwe mu ngingo zacu zikora cyane kandi zifite umumaro ukomeye cyane. Ibi byose ni ibyo twateguriye hano kuri Terre Montagne. Menya ibyo wakoresha ubundi ibihaha byawe bikagumiza bikamera neza kandi bikaba bifite ubuzima bwiza cyane. Rumwe mu ngingo zifite akamaro kanini mu mubiri wacu kandi rukora byinshi ni ibihaha. Niyo mpamvu kubibungabunga no kubirinda ari ingenzi mu buzima bwawe bwa buri munsi. Mu gihe hari ingingo wabura mu buzima bwawe ubundi ugakomeza ukabaho nko gucika urutoki, gucika ino, nyamara byo bidahari ntiwabaho. Nibyo umubiri wacu wifashisha kugira ngo twinjize umwuka mwiza wa oxygen, tukanasohora umwuka mubi wa gase carbonic. Bikora ubutaruhuka haba ku manywa ndetse na nijoro, yewe niyo turyamye byo nibiruhuka bikomeza gukora. Iyo utagihumeka uba wapfuye. Nyamara kandi bamwe baba babizi cyangwa baba batabizi bangiza ibihaha byabo. Iyo unywa itabi uhumeka umwuka wo mu kirere wanduye utivuza indwara zo mu buhumekero, uba uri gushyira ibihaha byawe mu kaga. Indwara zibifata ziri muri eshanu za mbere mu gutuma abantu benshi ku isi bapfa, by'umwihariko kubyimbirwa kw'ibihaha. Ifi za salmoni. Izi fi zikungahaye ku binure bya omega 3. Ibi binure bikaba bizwiho kurwanya kubyimbirwa k'umubiri, by'umwihariko kubyimbirwa kw'ibihaha. Asima ni imwe mu ndwara zikomeye cyane z'ibihaha kandi mbi cyane. Rero kuba iyi omega 3 ifasha mu guhangana no kubyimbirwa bituma ibyo ibonekamo biba ibyo kurya byiza mu guhangana nayo no kurinda ihora igaruka. Ahandi twavuga ni omega 3 iboneka mu bunyobwa. Tangawizi. Iki kirungo kiri mu biza ku mwanya wa mbere mu gufasha imikorere myiza y'ibihaha. Impamvu nyamukuru ni uko tangawizi ifite ingufu zo gusohora imyanda mu nzira z'ubuhumekero. Iyi myanda niyo itera ibibazo mu bihaha byanatera kanseri. Rero gukoresha tangawizi birwanya kanseri yo mu bihaha. Tungurusumu ifite byinshi itumariye, gusa icy'ingenzi ni uko ituma umubiri wacu hari inzayimu ukora. Inzayimu ikaba ifasha umubiri n'ibihaha gusohora imyanda bitera kanseri birimo. Ibi bituma tungurusumu iba ingenzi mu kubisukura no gukuramo ibitera kanseri. Pomme. Mu gihe izindi mbuto ari nziza mu kuturinda zikoresheje vitamine C, izirimo pomme zo zigize mu bisukura umubiri hamwe na fibre. Ubushakashatsi bwerekanye ko kurya pomme bigabanya ibyago byo kurwara indwara z'ubuhumekero, nk'uko bavuga ngo pomme imwe ku munsi yakurinda kujya kwa muganga. Twongeyeho kujya kwa muganga w'ibihaha. Kunywa amazi birimwe mu bizatuma umubiri wawe nawe uguma kumera neza, bigatuma ibihaha byawe bimera neza. Ibi ni imwe rero mu byo wafungura ukaba wizeye ko ibihaha byawe bizajya bikora neza kandi ubirinze. Nyamara twibuke ko ugomba no kugendera kure ibyangiza umubiri wawe, harimo kunywa itabi, kutivuza ku gihe, kimwe no guhumanya ibirere. Ibi ubyirinze ukaba utuma umubiri wawe ukamera neza. Ibuka kandi ko nta bihaha nta guhumeka, nta guhumeka nta oxygen, iyo nta oxygen nta ngufu, nta ngufu nta buzima, nta buzima ni ugupfa. Ibi byose ni byo wateguriwe na Terre Montagne. Komeza ubane natwe kuri Terre Montagne Rwanda, ukora subscribe, share ndetse na comment, utubwira ese niki waba ukeneye tuzagufashamo ubutaha. Komeza ubane natwe. Ndi Valens Nzabarimana, ndagushimiye.